gato cyane kagakwira akakaza gukwira ahantu ko ariyo myumvire tesidike yinjiye kare yamenye amazi mu kibuga ewan ugasaga ibyo bintu birakwiye abantu barimo barabigarukaho abandi umwana yagize imvune ku buryo no guca mu cyuma bamubwiye ko byanashobokaga ko ari kuba paralize umukinnyi wa tennis yaramukubise ivi mu mugongo muri bukane imari mu gikombe cy'isoko bya mugende cy'e 2014 aha rero mu Rwanda nako abantu bigeze bemera imvune ya Onana uziko byeje ahantu byanteye ubwoba abantu bo abobrije gushaka kugaruka kare ahakura n'indi mvune ku mukino none uruti yindi kore equipe ye ku mukino wabo na APR bati ntashaka gukina na APR basohoka mu gitondo bati ntashaka gukina na APR ubona arimo ararwana na cyane Onana arimo ararwana nabyo cyane afite imyaka ingahe asigaje umwaka umwe no oya afite imyaka ye ni muto ni maze 25 ngira ngo urakoze cyane harakano ka matrite nyine ubura hari hari yo gato cyane kagakwira akakaza gukwira ahantu ko ariyo myumvire tesidike yinjiye kare yamenye amazi mu kibuga ewan ugasaga ibyo bintu birakwiye abantu barimo barabigarukaho abandi umwana yagize imvune ku buryo no guca mu cyuma bamubwiye ko byanashobokaga ko ari kuba paralize umukinnyi wa tennis yaramukubise ivi mu mugongo muri bukane imari mu gikombe cy'isoko bya mugende cy'e 2014 aha rero mu Rwanda nako abantu bigeze bemera imvune ya Onana uziko byeje ahantu byanteye ubwoba abantu abobrije gushaka kugaruka kare ahakura n'indi mvune ku mukino none uruti yindi kore equipe ye ku mukino wabo na APR bati ntashaka gukina na APR basohoka mu gitondo